Mwaka mzungu chini mensia no mchechuru tuye mumudugudu murabyo akagari kakabayizi mu murenge wa Gitega. Uyu mchechuru ahiruka ibyangombwa kiboza ndangamuntu za kera zari zanditse ku bipapuro. Umukazana we avuga ko bakoresheje uko bashoboye n'umugabo we kugira ngo bamushakire ibyangombwa, ariko ntibyakunda kuko ubuyobozi butigeze bushaka kubafasha. Maze mfite umukecuru tubana ni mabukwe, maze imyaka icumi ahangaha matumye. Nahereye icyo gihe nirukanka ku kibazo kijyanye n'uburyo yabona irangamuntu. Bakajya ba najya kwa tesigira akambwira ngo nzajya ku kabindi, ndamubaza se nzajya ku kabindi nta n'agapapuro n'akamwe kagaragaza ko munyohereze. Arambwira ngo nonese ngo uragira ngo icyo kibazo gikoreye iki, niba batarigeze bamuhirangamuntu kandi yarabaga aho hantu. Biza kugera ubwo umukuru kuri isibo yacu wafata imyanzuro yo kwirukanka kuri icyo kibazo kugira ngo arebe ko mabuko yabona irangamuntu. Yandika inzandiko mu guhera mu rwego rw'umudugudu ku rwego rw'akagari nk'uko nziberetse, agaragaza ko mabuko akeneye irangamuntu. Agenda yivugana na tasivire amubwira ko azamugarura ku munsi w'ifotora. Ku munsi w'ifotora arongera asubira nayo n'umukecuru. Bahageze tasivire aramubwira ngo ikibazo cye ngo nta bushobozi, ngo nta kintu abona yagikora kuko niba bataramara abangamuntu icyo gihe, kuko ibindi ntacyo abona yabikora. Twagarukiye ku irangamuntu, twahereye mu rwego rwo hasi turinda naho tujya no ku murenge. Abayobozi batubwira ngo nitujye ku kabindi se tukajyayo, tese icyemezo kigaragaza ko muvuye muri iyo mirenge ni ikihe, mbese ari ukudusiragiza. Yatunze yarangamuntu ya kera yari imeze nka mituweli. Umuhungu we ndetse n'umukazana we bavuga ko ubu ngubu ari imbogamizi ikomeye, kuko adashobora kwivuza cyangwa ngo abone ubwisungane mu kwivuza nta ndangamuntu, kuko niyo bamwishyurira adashobora kubona serivisi zijyanye no kwa muganga nta ndangamuntu afite. Ingaruka bimugiraho, bwa mbere batarazana ibintu byo kwivuriza kuri irangamuntu w'umuntu ugize imyaka y'ubukure, yari ari ku cyiciro cyacu tumwishyurira mituweli. Ubu rero aho bazaniye ibintu byo kwivuriza ku irangamuntu, byabaye ngombwa ko atabona uburyo bwo kuvurwa kubera ko ntarangamuntu. Abaye arwaye ndamuvuza ku mafaranga, nta bundi buryo bundi buhari kuko nigeze kumujyana naramwishyurira irangamuntu mituweli umwaka washize. Nigeze kumujyana mugejeje kwa muganga nyine ari no ku cyiciro, bigaragara ko nishyuye. Barambwira ngo kubera ko ntarangamuntu afite nta gafurwa, birangira muvuje kuri venue. Nakurikiranye uburyo yabona irangamuntu kugira ngo nawe abone uburyo yazajya yivuriza kuri mituweli, ariko bikaba bitarakunze kubera ko abayobozi ntabwo babimfashijemo. Ubu kugeza n'isaha ndahangayitse kubera ko umukecuru wanjye nk'ubu agize ikibazo akaremba, byanze bikunze byankumira kubera ko nta mituweli afite. Kandi mituweli rwose kabisa turishyura, kubura uko ngiye kwishyura rwose amafaranga yagendaho. Noneho mu kugendaho nabara nkasanga n'ubundi nta kintu bimaze, kubera ko agize ikibazo akarwara nuko umwishyurira bisanzwe nka pirifi. Bazimaze iki Basil ni umuyobozi w'isabo uyu mukecuru atuyemo, avuga ko yagerageje kumufasha uko ashoboye kose ngo abone ibyangombwa, ariko byagera ku rwego rw'umurenge bikanga kuko ushinzwe irangamimerere atigeze ashaka kumubarura. Ubwo afite tuyari ushinzwe ibiro by'abaturage mu murenge wacu arabimana areba abantu bageze mu zabukuru bakwiye kuba bahabwa inkunga. Yageze hariya mu rugo ubwo biba ngombwa ko duhura, ndamuyobora aho bakecuru bari. Ageze kuri uriya asanga ntarangamuntu afite. Noneho umukazana asobanura ukuntu baca mu nzira zo hasi bagera hejuru kuri cya sivire ushinzwe irangamimerere mu murenge ngo bakamubura. Ariko ubusanzwe uwo mukecuru navukiye aho ngaho nsanzwe muzi ko ari umurwayi wo mu mutwe. Ni bya bindi rero ugira umuryango kera uzi ko abo mutwe baba bafataga ko ari abantu, ndetse nta kibazo bagira byatira ku byangombwa. Hagira umuntu umwitaho, nta muntu wamwitayeho kumubaruza mu gihe ibyangombwa byatangaga. We yagusobanurira akubwira ko yahiruka irangamuntu imwe ya kera, kera ubutegetsi bwa kera bwa mbere kera muri za 70 hafi n'icyenda bwari bwo mu mutwe ngo bwa irangamuntu yayisize inzira ariko yayisize. Noneho
Nafeso tukiyarama amaze kubyumva arambwira ati nkawe nk'umuyobozi ushinzwe uhagarariye umudugudu wawe mu nama njyanama y'akagari mu mudugudu wawe nta kuntu umuntu mwamukora ubuvugizi akabona irangamuntu ubwo nanjye negereye ubuyobozi bw'umudugudu abanyandika umukozi ubuvugizi namusobanura noneho tujyana ku kagari iyo baruwa bateraho kashe kujyana njya kureba njya ku murenge njya kureba ushinzwe irangamimerere ndabimutekerereza nakubona no kumujyana nakubona no kujyana nawe ndabimutekereza ndabimusobanurira mwereka niyo numva arambwira ati ntabwo iki kibazo ndacyumva cyaremereye ndareba no muri mashini ndebe ko yaba ari muri ntaho ndi kubona ntabwo yije abaruzwa noneho rero reka komisiyo y'irangamuntu izaza gufotora ati gaza gufotora ahangaha amigiye gaza gufotora atuzaze tubasobanurire iki kibazo uko giteye komisiyo y'irangamuntu yarahageze uwo ku munsi baduhayeho gahunda twarahageze aratubwira ati mumanuke telefoni barimo bafotorera ndaje mbasobanurire ikibazo uko kimeze ubwo urumva ko hari hariho imirongo hari ababazindutse bwa mbere ubwo mbona ushinzwe irangamimerere arimo arasobanurira uwo mudamu atabara niba kugeraho ati bagusobanura ko ikibazo kugiteye tumugezeho aratubwira ati njyewe nafotora umuntu babaruye genda itasi vira kubarure noneho aze mufotore tugeze kuri itasi vira aratubwira ati ndamubarura ashingiye kuki ntamutekereza nanone ko twagusobanurira ikibazo cyangwa tutamusobanura mu nyandiko uko ateye ati duma pe ntawe njyewe ntabwo nabarura umuntu nta kintu nshingiyeho mbona rwose ubwo rero mbonye ko n'umwanya yanesheje nahataye umwanya ntaki ubwo rero byabaye ngombwa ko ikibazo nkijyana mu nama njyanama y'akagari mbamo nama njyanama y'akagari nayo mu nama duheruka bakoze inyandiko nayo imukora ubuvugizi muri raporo z'inama mu byigo byari byabaye ubwo rero naho mbiherukira kuko nashya mbona akazi njya gukorera ahandi ubusinzi amakuru uko bimeze mperuka aho ngaho kuko ni umuntu usanzwe izwi hari umurwayi mu mutwe ntawe utamuzi burya ni umuntu wavukiye aho ngaho ni umuntu usanzwe ikibazo nyine ni uko nta kibazo giherereye ubwo rero inzira aho bigeze sinzi aho bigeze kika inama njyanama yaba yarandikiye yaramukorewe ubuvugizi ko mu nama mperuka bavuga ko nabo bazasaba ubuyobozi bw'umurenge kuba nawe kumukorera ubuvugizi akabona irangamuntu kuko ni umuntu w'umuturage cyambere serivisi zo kwivuza ntazibona kuko nta rangamuntu afite kandi ni umuturarwanda ubwo rero inzira byacamo nanjye ntabwo mbizi ntabwo nzi nk'amwe nawe mwazajya mwareba inama njyanama y'akagari kacu mukaba mwahaba bazi aho byageze nk'uko nanjye bashyikirije ikibazo mu nama twari turimo urakoze cyane wanyibukije amazina njyewe nitwa Bazimaziki Basile ndi umujyanama mu nama njyanama y'akagari ka Kabaye mu nama njyanama y'akagari ka Kabaye mpagarariye umudugudu w'umurabyo uwo nguwo mukecuru abamo ubwo rero ubwo wamfasha uko njye ntahari ndi kure nayo uzi iyi virusi yatumye abantu bahira iyo bagiye ubwo wahamagara perezida ukamubaza ese iki kibazo umujyanama ku buryo yamusobanuriye wa mukecuru mwamukure yavuze ko kigeje mu nama njyanama yabaye ese byagenze bite bimeze gute ku gisubizo ubundi ntahandi irangamimerere yo kumenya niryo ryakwiye kuba rimufasha naho ibindi bindi twebwe njye nkange bindenze ubushobozi sinzi inzira nacamo kugira ngo ahabwe irangamuntu ntibyigeze bidukundira ko tuvugana n'uyu ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Gitega cyangwa se ubundi buyobozi ngo twumve icyo bateganya gufasha kuri uyu mukecuru igihe bazaba bagize icyo batangaza tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jean-François Régis Ndayisenga, BTN, i Kigali.